Muyandi makuru hari abahinzi b'umuceri bakorera mu gishanga cya Kamiranzovu bavuga ko bagowe no kwirinda indwara ya bilariziyoze kubera ko bahora mu mazi ndetse ngo batanambaye imyambaro yabigenewe. Ni mu gihe kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi RAB cyo kivuga ko ngo bidatinze abo baturage bazamenyeshwa aho bashobora kubona imyambaro yabugenewe. Ibindi kuri inkuru turabyumva mu nkuru ya Emmanuel Ndahayo. Ni ukuvuga ngo amazi ahoramo kuko igihingwa cy'umuceri ni igihingwa gitandukanye n'ibindi bihingwa byose. Ni ukuvuga ngo utangirana no kuba mu mazi ukazageza igihe umuceri umera nk'uko nguko ari uruhonge, uza ukaba uri mu mazi. N'abaturage b'abahinzi b'umuceri dusanze mu gishanga cya Kamiranzovu kiri mu murenge wa Kagano mu karere ka Nyamasheke batubwira ko batorohirwa no kwirinda indwara z'inzoka nka bilariziyoze kubera uko ubuhinzi bakora muri iki gishanga buteye nk'uko babigarukaho. Ubu rero noneho iyo imvura iguye n'izo bote ntabwo zishyiramo ngo bikunde, kubera ko uzishyiramo zikavoma noneho ukazamo kandi ugomba kujyamo. Noneho na cya gisimba watinyaga kikazamuka za bote kikajyamo imbere kikakuriramo imbere, wakuramo bote ugasanga cyagufasha. Tuhitamo kugenda nyine tuzihorera. Mwashyiramo inkweto ntiwakura amenyo, wakwiruka ku nyoni gute? Tuzishyira hariya nyine, tuzishyiramo tumaze gukara. Abahinzi bavuga ko bagerageza kwirinda mu bushobozi buke bafite ariko ntiworoherwe. Ingingo bashingiraho basaba ko ababishinzwe babashakira uburyo bwiza bwo kwirinda izi nzoka n'izindi ndwara zose baterwa n'aho bakorera ubuhinzi bwabo, dore ko banashimangira ko izo ndwara z'urudaca zibasubiza inyuma bityo bagahora mu bukene. Hari igihe uburwaje ivuze nyine mwaturwanaho ukaduha nk'udukoresho nkuko mwatugiriye inama nyine mukatwigisha uburyo dushobora gutanga mituweli. Mwagira icyo mwatugenera? Ahubwo nanone gahunda twafashe kubyirinda dufata imifuka iyi ngiyi dupakiramo imiceri, noneho imbere ukabanza ukihambiriraho ibitambaro ukageza hano mu ivi, noneho ugafata wa mufuka nawo ukawuhambiriraho, noneho cyaza cyagukoraho kigasanga ni umufuka kikakuvaho. Ntihabonetse uburyo ki abaganga nibo nyine batumenyera ubuzima n'ubw'Imana irimo, ariko noneho habonetse imyenda cyangwa se utuntu twajya twambara tugerere hano mu ivi nabyo ko byadufasha, cyangwa se nabyo bitaboneka ariko noneho hakabona kuko abaganga bashobora byose. Yego ntabwo ari Imana, ariko ibyo byose ni abashakashatsi. Niba haboneka imiti twajya twisiga noneho twayisiga noneho byadukoraho, yenda bikaba byapfa cyangwa se ntibidukore mbese bigahunguka ntibigire icyo bidutwara. Mazimpaka Focus, umukozi ushinzwe kurwanya indwara ziterwa n'imibu n'amasazi n'izindi zanduzwa cyangwa zigakwirakwizwa n'utunyabuzima duto muri porogaramu y'igihugu ishinzwe kurwanya malariya, agaruka ku buryo indwara yandura ashimangira ko isuku n'isukura ariyo ntwari ikomeye mu kurwanya izi ndwara z'inzoka. Turiya dusimba rero buriya natwo tubika udukoko cyangwa uduparazite dushobora kuba natwo twinjira mu mubiri w'abantu tukabatera iyi ndwara y'inzoka yitwa bilariziyoze. Hanyuma urumva twabaye muri aka gakoko twongeye kuba mu muntu, ngira ngo aho hantu habiri biraza kumera nko mu mubu, naho tuhasanga plasmodium yabaye mu mubu, noneho tukaza kuyisanga yagiye mu mubiri w'umuntu nawo mu maraso, ugasanga nyine ariho dusanga abantu barwara malaria. Turiya dusimba turi mikorosikopike cyane, iyo urebye umufuka uko uteye cyangwa ukareba n'ibyo bikoresho bakoresheje ntago twahamya neza ko hari icyo byabafasha. Buriya umuturage agira uburyo agira innovation cyangwa uburyo yifasha ahuye n'ikibazo, ariko ntago ubwo buryo twebwe twabubagiriyemo inama. Gahunda cyane cyane ya wash, isuku n'isukura niryo rizadufasha kurwanya izi ndwara z'inzoka. Mu gihe aba bahinzi bagaragaza iki kibazo cy'ubwirinzi budahagije, ariko umuyobozi mukuru wungirije ushinzwe iterambere ry'ubuhinzi mu kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi RAB
Dr. Bucagu Shariri avuga ko iki kigo kidafite ingengo y'imari yagenewe kugurira abahinzi imyambaro yabugenewe mu buhinzi bw'umuceri, ariko ngo hari gahunda yo guhuza aba bahinzi n'abacuruzi bashobora kuyibagezaho, ndetse ngo bidatinze abaturage bazamenyeshwa aho bashobora kuyibona, kuko iki kibazo kijyanye n'ubwirinzi bw'abahinzi b'umuceri bakizi. Byari ku murongo wa telefoni. Hari timu ya iri joint irimo rapu zimo Rwanda Biomedical Center n'abandi bagiye kureba icyo kibazo, bakora na recommendation, bagaragaza n'imyenda bashobora kwambara kugira ngo birinde abaturage. Hari amasarubeti bambara ashobora gukoreshwa agera hejuru, ariko urumva ntabwo ari ibintu twe twagenda ngo tugure, nta bije tugira yacu. Icyo twakora ni uguhuza abahinzi n'ababicuruza ibyo bintu. Hari inama irimo inzego zitandukanye z'ubuzima, inzego za Minisiteri y'Ubuhinzi iriho ibikoraho. Ubwo rero nibamara gutanga umurongo, icyo gihe bazamenya n'iyo myenda hiri n'aho bashobora kuyigura. Bilariziyoze ni indwara iterwa n'udukoko twinjira mu mubiri w'umuntu binyuze mu tunyamunjonjorerwa, ariko ikwirakwira ryayo rigatizwa umurindi cyane cyane n'umwanda ukwirakwizwa n'abantu bituma ku gasozi, ari nayo mpamvu ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC gisaba abantu kugira ubwiherero aho bakorera hose. Umuntu iyo afashwe urabona na rwiherero ruri hafi hano, bamwe na bamwe ubona bahita bigira mu mashyamba ari hano hafi. Emmanuel Ndahayu, TV10, mu karere ka Nyamasheke. Arakoze Emmanuel Ndahayu. Reka twerekeze mu makuru avugwa mu burezi. Hari bamwe mu babyeyi bo mu karere ka Ngoma mu ntara y'Iburasirazuba bavuga ko abana babo bakiva mu mashuri kubera urugendo rurerure bakora bajya kwiga, bakifuza ko rero ngo abo babyeyi bakwegereza cyangwa se abo bana bakwegerezwa amashuri, bityo abana babo bakiga bitabagoye. Baranavunika, umwana atugeraho saa 12 kujya kwiga, agenda saa 4 n'igice kugira ngo azagere ku ishuri vuba atakererewe, abana bikabavunikira. Amashuri bari yata rwose bitewe no kurambirwa n'urugendo. Urabizi neza hano muri aka gace hari abantu bata ishuri barimo bakiga rwose, bagira bakananirwa amashuri bakatekereza. Icyatumye areka kujya kwiga rero ngo ni kure, ni imvura bigaga kibonde hari imvura yamunyagiraga, akarwara malariya akabyanga. Twagusaba bongereye ibigo by'amashuri, amashuri wenda hakajyaho nubwo yagera muri ariya atandatu abanza yagira akamaro. Icyifuzo cyanjye bakongera amashuri kuko abana baravuka kandi bakeneye kwiga. Nsengiyaremye Christophe ushinzwe ubugenzuzi bw'urwego rw'uburezi muri MINEDEC avuga ko ngo uko ubushobozi bugenda buboneka ariko bagenda bongera ibyumba by'amashuri nk'igisubizo cyo kugabanya ubucucike no korohereza abana bakora ingendo ndende bajya ku mashuri. Ibyumba by'amashuri bigenda byubaka uko ubushobozi bugenda buboneka. Wenda nagira ngo mvuge ngo nibutse uburyo twubatse ibyumba by'amashuri byinshi bigera ku 2022, 2255 mu mwaka wa 2021. Icyo gihe abana bahise batangira kubyigiramo bita bigabanya bwa bucucike buvana kuri 70 bigera ubu ngubu kuri 59 ku ijana. Yego. Uko rero ubushobozi bugenda buboneka turubaka kugira ngo ubucucike bugabanuke, ariko nanone n'abana bakora ingendo ndende nabo iyo wubatse ikigo cy'ishuri gishya iyo gihanze bituma ba bana bakora ingendo ndende nabo boroherezwa bagakora ingendo ngufi, ariko nanone na bwa bucucike nabwo turimo kuburebaho. Amakuru ya TV10 mukomeje gukurikira. Mbahaye ikaze na none tuyakomereze mu ntara y'Iburasirazuba, aho bamwe mu baturage bo mu karere ka Ngoma banenga bagenzi babo batishoboye bashyirwa muri gahunda zibunganira nka Girinka n'izindi aho kuzibyaza umusaruro
ngo bakazipfusha ubusa aho ngo hari bamwe mu busanga bagurisha inka baba bahawe cyangwa ngo bagakoresha amafaranga nabi ngo bayanywera inzoga hagati aho ubuyobozi bw'intara y'Iburasirazuba bwo buravuga ko ngo biterwa n'uburangare bw'abagenerwa bikorwa ariko ngo bukaba busaba abayobozi bashinzwe izo serivisi kwita no kuba hafi abazihabwa inkuru irambuye na Yusuf ubona bagenda Abaturage batishoboye bashyirwa muri gahunda zunganira abaturage nka girinka ndetse n'izindi ariko kandi bigakorwa kugira ngo zibateze imbere kandi ngaraha busanga bashyirwa muri izi gahunda nka girinka bityo bamwe ngo bakagurisha aya matungo ndetse abandi ngo amafaranga bakuyemo bakayigurira inzoga aho kuyakemuza ibibazo by'umuryango bamwe mu baturage bo mu murenge wa Kibungo mu karere ka Ngoma bakaba banenga bagenzi babo ku myitwarire nk'iyi hariho abo nyine baho ubufasha akumva yuko bamuhaye kujya gucuruza akajya kwinywera kuko abona ibyo we yagize umushinga kandi ubufasha leta bahaye ubaha bajya ngo bagire aho bava naho bagera bave muri bwa bukene barimo biteze imbere uwabuze muri mahinga cyangwa ufite muri mahinga tera abone uko yabona ifumbire ashyiremo cyangwa se niba afite abana bajya mu mutuku abone uko banywa aya mata babeho neza iyo agurishije yanka muri rusange abayisha abana be umuryango we ndetse n'abana b'igihugu muri rusange umuntu witwara gutyo inama namugira yaragakwiriye kubireka akumva ko bashaka kumukura ahari akabasha nawe kumera nka kugira ubuzima nk'ubw'abandi Kurundi ruhande ariko Tuyisenge Eric no muhinzi mworozi mu kagari ka Mpango mu murenge wa Kibungo muri gahunda yo gufata neza ubwatsi bw'amatungo no kuhunika burimo no gutunganya ibishogoshogo by'imyaka kugira ngo bibe ibiryo by'amatungo ikaba gahunda ikangurirwa aborozi bose we ngo kuri we ibishogoshogo asanzwe bisasira inka aho kubibyazamo ibiryo by'amatungo ariko ngo aremera guhindura imyumvire no kwemera kwigishwa bambwiye ko utuntu ngomba gukosoramo ngomba kugira uburyo ibira bishogoshogo ngomba kubyitaho sinongeye kujya mu kibazo ngo tukaza bazamenyekera uburyo bigomba kuntu babizibigaburira inka nkabasha kuzitaho neza Guverineri w'Intara y'Iburasirazuba CG Emmanuel Gasana avuga kuri imyumvire mibi nk'iyi y'abaturage bashyirwa muri gahunda za leta ariko ugasanga bazipfusha ubusa avuga ko hari igihe biterwa n'uburangare bw'abazihabwa ariko kandi ngo bigakorwa n'abayobozi bo mu nzego z'ibanze babarebera agasaba bahabwa izi gahunda zibakura mu bukene ndetse n'abayobozi kuzitaho no kuzigiriza kugira ngo zifashe ababa bazihawe umwe na rimwe ari ukurangara ku byo guryo tungo cyangwa se ugasanga bahise barigurisha yamara kurigurisha ugasanga asubiye muri rwa bukene ugasanga rero muri politiki ya leta ibyo birasubiza inyuma gahunda uko imeze byagiye biboneka yuko bibaho kandi atari byiza twabinenze ariko mu butwari bwacu twavuze tunyamuneka dukurikirane cyane kugira ngo dukumire ibyo bintu bireke kuba mu midugudu kuko abayobozi baba bahari ndetse n'ababandi babishinzwe n'abaveterineri n'abayobozi mu nzego z'ibanze n'ibyo biciro byose bifasha kugira ngo bitungane abaturage turabasaba kugira ngo dufatanye mu rugo rugendo rwo gukira cyangwa rwo kuva mu bukene kuko cyane cyane abaturage turabasaba kugira ngo bubahirize gahunda za leta neza cyane cyane ko bizigamije kugira ngo zibakure mu bukene kandi vuba gahunda za leta zinyuranye zifasha abatishoboye zirimo gahunda ya girinka ndetse n'izindi nka VU zishyirwa abaturage batishoboye mu byiciro byihariye kugira ngo zibateze imbere barusheho kugira ubuzima bwiza gusa inzego zitandukanye zikaba zirushaho kubagira inama yo gutekereza kuzibyaza inyungu kurusha kumva ko inyungu yazo ikwiye gukoreshwa mu buryo butari bwo Yusuf ubona bagenda Radio TV 10 mu karere ka Ngoma. Hamwe n'itsinda rigari twafatanyije kugira ngo ayo makuru abashe kubageraho turabashimiye kandi cyane kuba mwabanye natwe. Muri ayo makuru mwari kumwe na Ngeshe Msa Uwimana. Mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza no gukomeza kunogerwa n'izindi gahunda zose TV 10 ikomeje kubagezaho.